Shalom, shalom, shalom mu bugingo bwawe, shalom ahantu hose uri, shalom igihugu cyose uherereyemo, Yesu ashimwe. Imana ishimwe. Reka dusome Nehemiya igice cya 7 umurongo wa 6. Nehemiya igice cya 7 umurongo wa 6. Haravuga ngo: aba ni bo bantu bo mu gihugu bazamutse bakava mu bunyage, bava mu bajyanywe ari imbohe na Nebukadinezari umwami w'i Babuloni, kandi nibo basubiye i Yerusalemu n'i Buyuda, umuntu wese asubira mu mudugudu w'iwabo. Amen, amen. Imana ishimwe kubw'iri jambo, Imana ihabwe icyubahiro. Uyu munsi turisengera kubohoka kuva mu bunyage, aho cyangwa se turikuraho umwuka wo kunyagwa. Usanga uranyagwa ibyo wari ufite, umwuka utunyaga, uranyagwa aho wari uri. Ndashimira Imana izanye iri jambo, ndashimira Umwuka Wera warimpaye. Imyuka itunyaga, ikatunyaga icyo twari dufite, ikatunyaga ibyacu, ishobora kutunyaga, iyo myuka iratunyaga, ishobora kutunyaga ibintu bigapfa, tukabyamburwa. Hari ibipfa, hari ibyo twamburwa, hari ibyo tuburira irengero, ibitakara. Imana idutabare, ibintu bigatakara ukabura binyazwe. Kuburirwa irengero. Hari ibipfa, hari ibyo twamburwa, hari ibitakara. Yego, hari ibiburirwa irengero cyangwa se byibwa. Numva ari ibyo muri rusange. Ibyapfuye, ibyo twambuwe, ibyatakaye, ibyibwe cyangwa se bikibwa, cyangwa se kuguranirwa. Nubwo bakuguraniye ariko hari icyagiye, hari icyo wanyazwe. Bakuguraniye, Satani arigeze akatuguranira, akagusigira ikintu ukajya ugira ngo ni cya kindi cyawe, nawe ufite pirate. Yesu atugirire neza, Yesu ahabwe icyubahiro kubw'iri jambo. Ubwo rero turarisengeramo, twibohoza, turakoresha amaraso ya Yesu. Ni amaraso meza, ni amaraso y'igiciro cyinshi. Haleluya. Amaraso ya Yesu aratwoza ibyaha bikatuvaho, amaraso ya Yesu aratuvura, amaraso ya Yesu ni amaraso meza adushyiramo ubuzima, turozwa tukaba bashya. Amaraso ya Yesu aduhereza identite nshyashya, amaraso ya Yesu atwinjiza mu rugo, amaraso ya Yesu arimo uburinzi, amaraso ya Yesu arimo ububasha, amaraso ya Yesu aratubashisha, dukingurira inzugi. Haleluya, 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 haleluya. Amaraso ya Yesu agendamo amahoro n'ubuzima. Turashimira Yesu Kristo, turashimira Umwami w'abami. Kubw'amaraso ye adukuraho ibyici byacu, kubw'amaraso ye adukuraho ibitwambura, kubw'amaraso ye adukuraho ibyatakaye, ibyacu bikagaruka byari byaratakaye. Kubw'amaraso ya Yesu Kristo adukuraho kuburirwa irengero cyangwa se kwibwa. Amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu ndagushimira. Reka dusenge. Turagushimira imbabazi zawe, turagushimira urukundo rwawe rwinshi, turagushimira ukuntu twitayeho, urimo uratwigisha, urimo uraduhugura, urimo uradusukura mu mitwe yacu n'ubwonko bwacu, kugira ngo duhagarare nk'abambasaderi bawe bazima. Turagushimira kubw'inyigisho y'ejo, turagushimira ubwo buntu. Ndagushimira Mwami iyo neza ikomeye, ntago nyambura uko mbigushimira, impano y'agakiza ntago mboneye ko nabikubwira, ni ikintu gikomeye. Ndagushimira Mwami ko wampaye agakiza, ukambatura, ukambashisha. Shimwa Kristo, shimwa Kristo, shimwa, shimwa Mwami. Shimwa Mwami, shimwa Mwami, shimwa Yesu, shimwa ibyo wakoze n'iby'imbaraga. Turiyuhagiye mu maraso ya Yesu, turiyuhagiye mu buntu bw'igorogota, turiyuhagiye amaraso Yesu natwoze, nadukuraho buri mugayo wose mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ntaba ari twe, ahubwo izina ryawe Yesu rihabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Izina ryawe Yesu ryubahwe, izina ryawe Yesu ryamamare. Haleluya. Amaraso Yesu atunyuremo, duhanaguraho buri byandiko byose. Amaraso Yesu natunyuremo, aduhanaguraho buri kintu cyose kitava ku mwuka w'Imana, ikintu cyose cyari kituriho gihanagurwe. Yesu, Yesu, turasenze iyi myuka yica ikongoke, duhamagara mwuka wera w'Imana wazuye Yesu mu bapfuye. Haleluya, haleluya. Mwuka wera w'Imana wazuye Yesu mu bapfuye, turasenze mwuka wera kugira ngo tuzure, tuzure ibyacu byari bipfuye, ubituzurire Yesu. Buri wese icyari gipfuye kizuke mu izina rya Yesu. Ibyo twamburwaga turabigaruje amaraso ya Yesu, ibyagiye bitakibona uko byagaruka. Mwami turemere ibindi bishya, turemere, turemere Yesu, bituremere, wongere ubiduhe, ubidusubize, uturemere Yesu ibyo twambuwe. Yesu, ibyo twambuwe nabyo bindi bigiye tubisubizwe, tubisubizwe mu izina rya Yesu Kristo. Hari ibitakara hano, hagendamo kwamburwa, hagendamo kunyagwa mu izina rya Yesu Kristo. Byari byaratunyaze bikanyaga ibyacu n'abacu mu izina rya Yesu. Ibyari byaratakaye bikanyagirwa mu gutakara, ibyo byose twikwiyeho umwuka wo kutunyaga. Yesu, Yesu, kuburirwa irengero mu izina rya Yesu Kristo, mu mbaraga za Yesu, Yesu Kristo, Mwami w'amahoro, Mwami mwiza, Mwami udahinduka, uri hejuru. Haleluya, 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 haleluya. Izina ryawe ni ryiza Mwami, izina ryawe rirakwiriye Mwami, izina ryawe rirahambaye Yesu, bwugamo bw'umugaru, Mana nziza, Mana ikomeye, Mwami mwiza, Yesu wanjye, Yesu urahambaye, Yesu urakwiriye, Yesu urashoboye. Haleluya, haleluya. Dukureho Yesu, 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 ibyacu byo byaburizaga irengero, dukureho iyi myuka yaburizaga irengero ibyacu mu izina rya Yesu. Nibigaruke, nibigaruke ibyari byaraburiwe irengero mu izina rya Yesu. Turitandukanya n'uyu mwuka, turagaruza ibyacu byari byaragiye, nibigaruke, ibyibwe mu izina rya Yesu, nibigaruke. Yesu uturemere ibitagihari, uturemere mu isi y'umwuka, turabohoje ibyacu byibwe, maraso ya Yesu, dukoresheje umusaraba, Yesu ibyacu bizuke. Yesu Kristo, Yesu Kristo, haleluya. Tugarurire ibyacu Mwami Yesu Kristo, ibyaguranywe ubitugarurire. Twanze pirate mu buzima bwacu, twanze pirate aho zari ziri mu izina rya Yesu. Mu buzima bwacu uduhe ibya original, ibyo wari waraduteguriye mu izina rya Yesu. Satani yaratunyanganyije akaduha za pirate, pirate z'abantu, pirate z'abazimu, pirate z'abakora Satani mu izina rya Yesu. Ibyo byose bishye bikongoke mu butware bwawe n'ubushobozi bwawe, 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 mu izina rya Yesu Kristo, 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 mu buntu bw'igorogota. Yesu, Yesu, uyu munsi ndawinitse mu maraso yawe, uyu munsi urindwe, tugenda imbere, ugenda unesha, tugusize imbere ngo tubundikire ku imisozi igose i Yerusalemu. Yesu tugote, turindane n'ibyacu n'abacu, turindire mu nzira zacu zose, tubambire amahema mu izina rya Yesu Kristo. Kingura ibyari bikinze, ushyireho ibitari biriho biremeke mu izina rya Yesu. Ubuntu bw'igorogota butuvire, butuvire nonaha, butugirire neza Mana. Turagushimiye, ngaho ganza buri saha y'umunsi nyuze mu maraso ya Yesu, uko imisozi igose i Yerusalemu. Uwiteka utubere ingabo idukingira, utugote imbere n'inyuma, iburyo n'ibumoso, hasi no hejuru, ugote imitima yacu, ugote amaso yacu, ingingo zacu zigotwe n'amaraso ya Yesu. Wowe ubuzima bwacu, aba bana ndabasengeye Yesu, abana bacu. Bagotwe, bagotwe Yesu n'amaraso yawe muri byose uganze Mwami. Wakoze kuza uyu munsi kutubohora, kudukuraho mu bunyage, kudukura iyo twari turi. Ibyacu byari byaranyazwe kubohoka, ibyacu byari byarapfuye kubohoka, turikura. Ibyacu byari byaracikirije kongera gutangira bigakoreka, bikuzura, bikuzuzwa, byuzure mu izina rya Yesu. Haleluya! Urakoze Yesu kutuvana amaboko y'abane Nebukadinezari. Yesu, aho Nebukadinezari, umwuka wa Nebukadinezari aho wari warafashe mu buzima bwacu, reka uruvemo none n'iteka ryose. Urakoze Papa, haleluya, amen, amen. Imana ishimwe itubyukije ikaduha gusenga. Imana ishimwe yo yabidukoreye. Haleluya, haleluya, amen. Shalom, umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezeri.